ibintu byongeye kudogera ibintu byongeye kuba bibi cyane mu burasaza bwa Kongo muri territoire ya Masisi amakuru aturuka muri aka gace aravuga yuko ibintu ubu ngubu bitifashe neza habe na gato hagati y'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC n'ihuru ryacyo ndetse n'umutwa M23 bahanganye ubu ngubu amasasu aravuza ubuhuha hagati y'impande zombi harumvikana urusaku rw'ibitwaro biremereye cyane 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 ku ruhande rwa FARDC yifashishije noneho indege za drone na mukuru amaze kutugeraho muri aka kanya avuga ko hundetse muri iyi mirwano kumvikanamo inkuru mbi na makuru mabi avuga ko harabaguye muri iyi mirwano. Kare ngo sabe kandi subscribe kuri Under TV Rwanda kugira ngo ubone amakuru yacu mu buryo bworoshye butakugoye. Nanone kandi ukaba wakanda share kugira ngo usangize abana makuru y'igana tukugezaho ukanaduha comment cyangwa se igitekerezo. Mwese rero aho muri hirya no hino hatandukanye mu byo muri gukora byose ndabasuhuje mba ikaze nizera ko muri hafi kugira ngo tubane muri aya makuru. Na makuru aturuka imasisi mu ntara kivuye amajyaruguru avuga ko imirwano yongeye kubura hagati y'umutwa M23 n'ihuru ry'ingabo za guverinoma ya Congo FARDC ingabo zirimo Sadc inyeshyamba za Wazalendo FDLR abarundi ndetse n'abacanshuro ba Blackwater baturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baje gufasha FARDC muri iminsi mu buryo bw'imitoreze cyane cyane mu kurwanisha indege zirimo iza drone n'iza sukoyi 25 bamaze igihe baraguze ariko zitagikoreshwa muri iminsi nyuma yuko izakoreshejwe zagiye ziraswaho n'igisirikare cya M23 ndetse amakuru akavuga ko hari zangitse ku buryo bukomeye. Nanone kandi amakuru akavuga ko nizihari abasirikare ba FARDC badafite ubushobozi bwo kuzikoresha cyangwa se kuziyobora ku rugamba kuko kenshi na kenshi zakoreshejwe ngo zagiye zirasa mu bice bituwemo n'abaturage b'abasivile kurushuko zarasa barwanyi M23. Aha rero niho leta ya Congo yahereye isinyana amasezerano n'abacanshu ba Blackwater kugira ngo baze gutoza igisirikare cya leta ya Congo FARDC kuzikoresha ndetse no kuba bafasha mu mirwano yo mu kirere ndetse ngo no mu mazi. Rero imirwano yongeye kumvikana ahangaha imasisi ndetse amakuru avuga ko ibintu bikomeye cyane kuko ngo kuva mu masaha atatu ashize aribwo imirwano yatangiye gukaza umurego imasisi. Ni imirwano iri kubera mu bice bitandukanye muri iyi minsi aho ndetse bamwe bahera bavuga ko na abasesenguzi mu bya politiki ya Congo n'imirwano ikomeje guhanganisha FARDC na M23 bavuga ko FARDC tekinike yahisemo cyangwa se uburyo yahisemo bushobora kuzayigora cyane muri iyi mirwano kugira ngo igarure uduce twamaze gufatwa n'abarwanyi ba M23 kubera ko irwanda mu gace kamwe bugacya yagiye mu kandi mu minsi ishize mwara byumvise yuko imirwano ikomeye yaberaga isake no mu nkengero z'uyu mugi muhanda Sake Goma Minova nyuma yaho tukumva imirwano ikanyabayonga n'irwinde ndetse nanone imirwano ngiye kubera hitwa Inyange Kitso muri tetwari ya Nyiragongo imirwano ikagenda ibera mu cyo bitandukanye kandi ari ibitero byagizwe mu ruhare na FARDC n'ihuriro ryayo. Byo rero abasesenguru bya politike y'imirwano iri kubera muri Congo bavuga ko bizagora cyane FARDC kuba itabanza gufata agace kamwe kugira ngo ikigarurire igakomeza kurwanira mu duce dutandukanye. Ubu rero imirwano iri kubera imasisi ahitwa Ibwiza. Mukuru avuga ko FARDC yari imaze iminsi kwirakwiza ingabo zayo mu bice bikikije Ibwiza ndetse ko hari batayo zigera muri 15 z'igisirikare cya Congo FARDC n'ihuriro ryacyo ziganjemo ingabo z'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo Sadc. Kwa rero ngo izi brigade 15 arizo ziri guturukamo ingabo ziri kugaba ibitero ku mutwe wa M23. Mu rufaya rero rw'amasasu menshi rw'ibibunda biremereye cyane ndetse n'indege za drone ngo ruri kumvikana ahangaha imasisi mu gace ka Bwiza ariko muri tekinike zihambaye na operation idasanzwe yakozwe n'igisirikare cya M23 babashije kuburizamo kino gitero kugeza ubwo ngo abasirikare babiri bo ku ruhande rwa FARDC bari mu ngabo mu nyishyamba za Wazalendo ndetse n'umusirikare umwe w'umurundi bahasize ubuzima bishwe n'igisirikare cya M23. Na mukuru amaze gutangazwa rero muri aka kanya ariko FARDC igisirikare cya leta kitaragira icyo gitangaza mu gutsindwa urugamba rw'uyu munsi. Gusa nubwo bimeze bityo n'ubu ngubu muri amasaha harucyumvikana urusako rw'imbunda ziremereye imirwano n'ubu ntabwo irahagarara. Ni imirwano ikomeye cyane yumvikanye mu gihe arashize iminsi kano gashe ka Bwiza kumvikanamo agahenge nta mirwano ikomeye ihabera usibye ko mu mpera z'umwaka ushize kano gace kabereye imirwano ikomeye. Amakuru akanavuga ko kari karigarurwa n'igisirikare cya M23 mbere yuko wongera gusubiza duce dutandukanye igisirikare cy'umuryango w'Afurika y'Uburasirazuba ASRF iminsi ishize ubwo M23 yatangazaga ko irekuye duce dutandukanye turimo Kibumba turimo Bwiza Cengerero Canzu ahitwa Runyoni dushyira amaboko ya ASRF kugira ngo haboneke inzira y'ibiganiro ariko biza kurangira Perezida Kisekedi avuze yuko adashobora kuganira n'umutwe yita uw'iterabwoba ugizwe n'abanyarwanda. Biza gutuma rero M23 yongera kugira uburakari bwinshi nabwo yongeye gusubira na tuno duce imirwano nibwo yongeye gutangira bubisi kugeza uyu munsi magingo aya aho M23 imaze gufata utundi duce turenga 10 twiyongera kuri utwo ngutwo. Aha rero imirwano iri kubera Ibwiza amakuru avuga ko FARDC yashatse kugira ngo ibohoze kano gace ndetse
ndetse no gufunga inzira ziyobora M23 mu bindi bice bitandukanye birimo nibigera igoma n'ahande rero bikaba byari mu ntego za FARDC ndetse n'ihoro ryayo bari gufatanya muri iminsi guhangana n'uyu mutwe gusa ntibaje kugera kuri iki cyifuzo nyuma yuko barashweho nabi n'igisirikare cya M23 bakinagira barwana kinyumanyuma kugeza ubu ngubu humvikana urusaku rw'amasasu aho bivuga ko FARDC iri kurwana isubira inyuma mu bindi bice bitandukanye aho yari yaturutse none kandi ntacyo M23 iratangaza ku mugaragaro kugendanye n'urugamba ndetse n'ibiri kuvuga ko yishe abasirikare babiri ba FARDC n'ihoro ryayo gusa amakuru aturuka ku mirongo y'urugamba aravuga ko M23 iri kurwana nabi cyane ku buryo ngo FARDC iri gusubira inyuma kandi ko imirwano ishobora kurangira nabi iguyemo abasirikare benshi cyane cyane ku ruhande rwa FARDC n'ihoro ryayo mayandi makuru kandi ari kuvugwa ministri w'intebe mushya wa Palestine Mohamed Mustafa yahigiye kwambura umutwe wa Hamas agace ka Gaza kamaze igihe kabarizwa mu maboko y'aba barwanyi umutwe wa Hamas umaze igihe ukozanyaho n'igisirikare cya Israheli imirwano imaze igihe cyane makimbirane amaze igihe aho umutwe wa Hamas uri kurwana n'ingabo za Israheli ministri w'intebe Mohamed Mustafa yatangaje ibi ubwo habaga umuhango wirahira rya guverinoma nshya irimo n'abanyegaza uyu ministri aherutse gushyirwaho ku busabe bwa ministri w'ububanyi n'amahanga wa Amerika Anthony Blinken kugira ngo abe yarangiza burundu intambara muri Gaza yitezweho rero kuba inzira nziza mu guhuza batavuga rumwe muri Palestine Mohamed yatangaje ko we na guverinoma ayoboye bagiye gutegura uburyo bwo guhuza ibikorwa bya leta harimo no kwigarurira intara ya Gaza yari imaze igihe kinini iri mu maboko y'umutwe wa Hamas kuva 2007 mu byo ministri w'intebe mushya ashyize imbere kandi harimo kongera gusana ibice byose bya Palestine biri mu byihutirwa leta ayoboye ishyize imbere abaministri 23 barimo 6 bakomoka muri Gaza n'abagore 4 nibo bagize iyi guverinoma nshya gusa Hamas ni imwe mu mitwe igizwe n'abaheza nguni ivuga ko itorwa rya Mustafa nka ministri w'intebe rititezweho na gato umusaruro ahubwo rizarushaho gucamo ibice abanyapalestine kurusha gutanga umurongo w'ubwiyunge kugeza ubu rero intambara ihuza Israheli na Hamas irakomeje aho imiryango mpuzamahanga itabariza abaturage bo muri Gaza bakomeje kwicwa n'inzara n'imirwanoro imaze kugwamo abarenga 2023 benshi bakaba biganjemo abana n'abagore amagambo ya Mustafa rero ntabwo yavuzweho rumwe n'abasesengura bya politiki mpuzamahanga benshi batangiye kuvuga ko ahubwo bishobora kuzaba bibi cyane kurusha uko byari bimeze mbere yuko ajya muri ubuyobozi Komeza rero dukurikire muri aya makuru kora subscribe kuri Anda TV Rwanda kugira ngo ubone amakuru yacu mu buryo bworoshye ukanda iyo nzogera ubona hafi ikindi kandi nuko wakanda like kaduha comment cyangwa se igitekerezo cyangwa se igitekerezo reka rengwe ikaze kugeranyo tugufitiye muri aya makuru n'ikigeranyo gicukumbuye tukugezaho mu gihe tuba tunagutegurira andi makuru agezweho avugwa hirya no hino tubanukirwa byinshi kuri capitalisme communisme na socialisme umuturage gisanzwe kubona abanyamuke bibwije imiturirwa inganda amamodoka meza imyenda y'ibiciro mu giwe kurya kubonaho kwikinga cyangwa se nanone kwambara byoroheje bimugora abifata nko kurengana cyangwa se nanone injustice mu ndimi z'amahanga zimwe mu nkuru zita cyane mu binyamakuru byandika ku bukungu cyangwa se nanone byandika ku miryango yitwa kiharanira uburenganzira bwa muntu n'imibereho myiza ya rubanda nyamwishi Nicyobo kinini cyangwa se gapu kinini kiri hagati y'abakire n'abakene. Ibi bigaragarira buri muntu wese yewe n'umwana utarageza imyaka yo gukura. Iba bibona atajijinganyije. Niba koko iki cyobo kiri hagati y'abakire n'abakene kigaragara ndetse kibangamiye rubanda nyamwishi kandi tukaba tuvuga ko turi mu isi ya demokarasi iharanira uburenganzira bwa muntu. Kuki ibi bidahinduka? Ni ikihe kintu nyamukuru kihishe inyuma y'ibi byose tubona. Ese hari icyizere ko mu myaka izaza byahinduka ndetse tukaba muri sosiyete yishimye aho buri wese abasha n'ubundi kurya neza kwambara no kubona aho kuba nta ngorane. Kuki abasokuruza bacu barwanye kukwigenga no kwishyira ukizana ku bihugu byacu ariko ntibarwane ku mibereho yacu myiza aho twari kuba nta muntu nyine wikubira ubutunzi ngabandi basigare nta n'urwara rwo kwishima bafite ibi bibazo benshi bibaza bishamikiye cyane nyine ku bukungu niyo mpamvu mu rwego rwo gushaka ibisubizo byabyo tugiye kurebera ku mikorere y'ubukungu muri rusange economic system dore ramwe mu mahame y'abasoviyeti bagenderaho irya mbere ni marxism ni amahame n'ubundi y'umuhanga Karl Marx umudage n'ubundi w'umuhanga mu by'ubukungu mu mibandire y'abantu umunyamakuru n'umunyamahame wabayeho kuva tariki ya 15 Gicurasi 1818
atanga cyangwa se nanapfa ku itariki ya 14 Werurwe 1883 afite imyaka 64. Amahame ye rero yasobanurwa agashingiye ku mibereho n'imibanire y'abakire n'abakene mu gihugu, imibanire y'abakoresha n'abakozi n'inshingano za buri ruhande. Uyu mugabo yaharaniye uburenganzira bw'abakozi, avuga ko n'ubundi bakwiye kugira amasaha y'akazi batagomba guhora bakoreshwa bataruhuka, ndetse bagombaga no kugira nyina amahurira arenga inyungu zabo, arengera inyungu zabo. Amasendika mu kuzamura amahame rero n'ibitekerezo bye byaje n'ubundi no gukurikirwa na benshi, yafatanije n'ubundi mudage Friedrich Engels, basohora ibitabo byinshi n'inyandiko nyinshi, harimo n'ibyamenyekanye cyane ku rwego mpuzamahanga. Harimo icyiswe The Communist Manifesto, cyasobanuraga umucama cy'ubwikunde no gushaka inyungu kuko n'ubundi bibangamira abaciye bugufi, aho umukire akomeza n'ubundi gukandamiza cyangwa se gukungahara umukene agatindara. Muri iyi nyandiko basobanuye amahame y'inshingano za Leta mu baturage, umukoresha ku mukozi n'umukozi ku mukoresha. Byose babikoraga bagamije kugaragaza ko abantu bangana, bafite uburenganzira bungana mu bukungu, ko nta ukwiye n'ubundi gukandamiza undi. Ndetse banasabaga ko uburyo bwo gushaka ubutunzi buri wese yiberaho capitalism bigomba guhagarara cyangwa se bigomba kurangira, abantu bagakora bafatanije basenyera umugozi umwe, nta uburayo ndaboga. Iyo nyandiko rero yabaye ingenzi cyane kuko n'ubundi yagiye ishingirwaho na benshi mu gutegura inyigisho, gutegura imirongo ya politiki y'ubukungu n'ibindi. Sosiyalisme ni uburyo bwo gukora baha agaciro iby'ibanze nkenerwa by'umuntu runaka. Muri ubu buryo bemera ko abantu barutanwa, ariko ko bagomba gukora uburyo ubwo ari bwo bwose kugira ngo umuntu byibura ku rwego rwe abone ibyo akeneye gabeho mu byishimo bye. Bagasaba wanakoreti igomba n'ubundi kuzamura uburyo buri muntu ku rwego rwe abona ibyo akeneye ngabeho neza, yige yigamukwiye, abona amafunguro, imyambaro, yivuze n'ibindi mu buryo bumuha agaciro adakandamijwe cyangwa se nanone ngasabirize. Aha rero umukire abaho mu bukire bwe n'ibyishimo bye, umukene nawe akabaho mu kitwa ubukene bwe bitewe n'ubu mwisi, ariko wababayeho mu byishimo bimuhagije. Komunisme rero muri politiki no mu mame y'imibanire hagati ya muntu n'undi, komunisme bivuze rusange. Leta rero iba ari nyir'ibikomokaho umutungo muri rusange. Leta iba ifite inshingano z'ibishoboka byose mu kuzamura umuryango, kwiga, gufungura ubutaka, ibikorwa remezo, ubuvuzi, itumanaho n'ubwikorezi. Leta niyo iba ari nyir'imigabane ahenshi ijana ku ijana. Umuturage rero ahabwa ibyangombwa nkenerwa na leta ku kigero kimwe n'abandi. Leta ni umutunzi, ikora ubucuruzi n'ibikorwa bibyara inyungu, igakoresha ya mafaranga n'ubundi mu kuzamura ibikorwa bifite inyungu abaturage. Muri komunisme abantu babaho ubuzima busa, nta mutindi, nta muherwe. Abajya gushinga ingo n'abasore bahabwa amazu n'ibindi nkenerwa. Abageze mu zabukuru bakagira ibyo bagenerwa bibafasha kubaho. Abafite imbaraga bageze mu gihe cyo gukora bagakora imirimo iba yaratangijwe cyangwa se yaratangijwe na leta, hakavamo ibitunga abaturage. Komunisme ni politiki ifite amahame asobanye ku buryo usanga irimo akamaro cyangwa se irimo amoko atandukanye bitewe n'agace runaka cyangwa se idini runaka, ku buryo umwimerere wayo usanga abantu badapfa no gusobanukirwa ngo bawumenye neza. Gusa nanone ihabanye na kapitalisme yabibwe n'Abanyamerika, aho buri wese n'ubundi ashyuha umutwe agamije gusumba abandi. Dore noneho kapitalisme aho umuntu yigenga kandi akarengera inyungu ze ku giti cye. Mu miterere yacu abantu duhora twifuza kwigenga no gukora icyo dushaka, nta na rimwe rero tujya dushyigikira ko umuntu cyangwa se nanone urwego runaka rugena imibereho n'imikorere yacu. Uko gushaka kwigenga ni ryo pfundo rya kapitalisme, aho umuntu ku giti cye aba afite ubwigenge busesuye. Muri iyi sisitemu rero abantu ku giti cyabo nibo baba batunze ubutaka, inganda n'umusaruro wazo, ndetse bakaba na ba nyiri igishoro.
muri ibyo bikorwa byose. Iyo mikorere y'ubukungu rero economic system nimenyerewe cyane kandi ikoreshwa mu bihugu byinshi birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nubwo nta gihugu na kimwe kiri muri kapitalizme nk'uko tuza kubireba. Gusa nanone igitangaje kurushaho ni ukuntu ba bantu bifuza ukwigenga ukishyura ukizana aribo basubira inyuma n'ubundi bakarwanya imikorere y'ubukungu kandi itanga amahirwe y'uko ushobora n'ubundi kugura inzu yawe ku giciro ushaka, gukora akazi wifuza, gutura aho ushaka, guhahira aho ushaka, gutunga ubwato bw'igiciro runaka, cyangwa se nanone kugurikirwa ku nyanja. Mbese ubwisanzura bwo ari bwo bwose. Mu myaka y'1700 umuhanga muri filozofi Adam Smith yanditse igitabo Into the Nature and Cause of the Wealth of Nations, aho yagaragaje ibitekerezo ngenderwaho hubakwa kapitalisme. Mbere ya Adam Smith, kurwana ku nyungu za buri muntu ku giti cye byafatwaga nk'aho nta musaruro byatanga ndetse ko ntabyo byamarira sosiyete muri rusange. Adam Smith rero we niyemeranyaga na gato n'iyi myemerere y'abantu b'igihe cye. Muri iki kitabo agaragaza impamvu ebyiri kurwana ku nyungu za buri muntu ku giti cye byatuma sosiyete itera imbere. Impamvu ya mbere, iyo abantu bakoze barwanira inyungu zabo bituma n'ubundi bakora cyane bagakora ibintu bisubiza ibibazo bya sosiyete kandi bakagerageza gukora ibyo babona rubanda bazakunda bakabihaha ku bwinshi bityo bakabona inyungu itubutse. Sosiyete nayo yungukira muri ibi kuko ibasha kubona ibintu byiza ku giciro gitoya bikoze neza kandi bisubiza ibibazo bafite. Impamvu rero ya kabiri agaragaza ko politiki n'imyemerere y'amadini iyo byivanze n'ubukungu ari byo biteza ibibazo bigatuma ubukungu budakora uko bikwiye. Smith rero akomeza avuga ko ubukungu igihe bwaba bunoze cyangwa se bukoze mu bwisanzure nta kwivanga kwa politiki cyangwa se amadini gakora nta nkomyi kandi buri muntu wese akabyungukiramo. Adam Smith yateganyaga ko mu isi ya kapitalisme ibintu byabitiye gukurikira: icyiciro cy'abantu bake b'abatunzi, aba nibo rero ba nyiri inganda bakaba ba nyiri umusaruro wazo ndetse bakaba baranashoye imari muri ibyo bikorwa. Haza kandi icyiciro cy'abakozi, aba ni icyiciro n'ubundi kigizwe n'abantu bakora mu nganda ndetse bahembwa amafaranga. Ayo mafaranga bahembwa rero akabafasha n'ubundi kugira ibintu bitandukanye bakeneye byakozwe n'inganda zitandukanye. Abanyenganda rero bagomba gusesengura isoko bakareba ibintu bikenewe hanyuma bakubaka inganda hagendewe ku buryo isoko ribisaba. Sosiyete igomba kuba igizwe n'abantu bahaha, consumers. Yavuga kuko abanyenganda bagenda bunguka cyane rero bazajya bongera umusaruro w'inganda, hanyuma uko umusaruro uba mwinshi niko igiciro kizajya kiba gitoya, biri iki giciro cy'abakozi cyangwa se igiciro cy'abakozi kibashe guhaha byoroshye ubuzima bube bwiza kuri bose. Akamaro ka za Leta rero ni uguhagararira amahoro n'umutekano. Aya mahame ya Smith rero arashoboka cyane mu ntekerezo ariko kuyashyira mu ngiro cyangwa se kuyashyira mu bikorwa byateje impagarara. Mu myaka y'1800 mu gihe cy'impinduramatwara mu by'inganda hagaragaye ibibazo biremereye biturutse nyine kuri kapitalisme. Muri ibyo harimo gukoresha abana imirimo, gukora amasaha menshi, guhemba urusenda n'ibindi bigiye bitandukanye, ndetse ibi byaje kuvamo kwigaragambya no kwinuba kwa rubanda biba ngombwa ko Leta zigira icyo zikora ndetse zishyiraho amategeko anyuranye. Muri ayo mategeko rero harimo arengera abana, agena amasaha y'akazi, agena umushahara umukozi ashobora kujya munsi, agena umushahara umukozi adashobora kujya munsi n'ayandi menshi. Nk'uko twabibonye rero muri kapitalisme nyayo ntabwo Leta zagombaga kwivanga. Guhera umunsi Leta yatangiye kwivanga muri iyo mikorere, nta gihugu na kimwe kuri ubu kiri muri kapitalisme byuzuye. Kapitalisme rero yakomeje kunengwa na benshi kugera mu 1848 ubwo umuhanga w'umufilozofi Karl Marx yandikaga igitabo Communist Manifesto. Iki gitabo rero kigaragaza ubundi buryo bushoboka bw'imikorere y'ubukungu. Aha rero habaye isaranganywa ry'ubukungu mu baturage bose b'igihugu, communism,
nta kwikubira kubayeho. Reka none twinjire mu mikorere y'igisirikare. Ngayo ngukorera ibijyanye na communisme, capitalisme na socialisme. Bivuze ko nkuko twabibonye n'ubundi ndabisubiramo, muri capitalisme nyayo ntago leta zigomba kwivanga. Wera umunsi leta zatangiye kwivanga muri iyi mikorere, nta gihugu na kimwe kuri ubu kiri muri capitalisme byuzuye. Capitalisme rero yakomeje kunengwa na benshi kugera mu 1848 ubwo umuhanga filozofe Karl Marx yandikaga igitabo Communist Manifesto. Iki gitabo rero kigaragaza ubundi buryo bushoboka bw'imikorere y'ubukungu. Aha rero basaranganya ubukungu mu baturage bose b'igihugu. Communisme nta kwikubira kubayeho. Gusa none twakwibutsa ko socialisme ari uburyo n'ubundi bwo gukora bahagacira iby'ibanze nkenerwa by'umuntu runaka. Muri ubu buryo rero bemera ko abantu n'ubundi barutanwa, ariko bagomba gukora ku buryo buri muntu ku kigero cye cyangwa se ku rwego rwe abona ibyo akeneye ngabeho mu byishimo bye. Bigasobanurwa ko leta igomba n'ubundi kuzamura uburyo buri muntu ku rwego rwe abona ibyo akeneye ngabeho neza, yige, abahamukwiye, abona amafunguro, imyambaro, yivuze n'ibindi mu buryo bamuha agaciro adakandamijwe cyangwa se nanone atasabirije. Communisme yero ni politiki mu mahame y'imibanire hagati ya muntu n'undi. Communisme bivuze rusange. Aha rero leta n'ubundi bigomba kuba nyiri bikomokaho umutungo muri rusange. Leta ibifite inshingano z'ibishoboka byose mu kuzamura umuryango, kwiga, gufungura ubutaka, ibikorwa remezo, ubuvuzi, itumanaho n'ubwikorezi. Leta ni ibigomba kubigena ijana ku ijana. Capitalisme rero yo buri muntu yirwanaho. Ana TV irakomeza kubifuriza ibihe byiza, gukomeza kuyikurikira no kubona ibyiza byose mwifuza. Mukore subscribe, mukore share, ikindi mutere comment ku biganiro n'amakuru kera tubagezaho gatanu kuri gatanu. Turabashimiye.